Thank you.
adiando, tínhamos amado, tínhamos mostrado, e a doar em prova, e doar o corte de corba, e mara que xime. O xime e a bano, babanina, a chupé no curi, vira goia a massacre, a tesava a parte de rano, ali com o xime e a bano, um pouco, vinta a zero, a cavalo e camurro de manhã, kugira ngo iki gikorwa gikorwe dufite abantu tubasha kuririmba natwe dufite abatwa turabashimiye rero Imana niba umugisha uyu munsi ngira ngo pasteur yabivuzeho twakoze indirimbo eshanu muri studio ntabwo navuga ngo nta rubumu wenda kuko tumenyere ko rubumu igirwamo indirimbo wenda icumi cyangwa cumi n'ebyiri ariko indirimbo twaririmbye hano eshanu muri zo kuri iyo alubumu wenda reka ariko ariko nyita ni ukuvuga rero ngo imbaraga zacu twazitangira aho ngaho hari imwe tatumugeze kujya imbere ahangaha twarakoze rero nubwo twari tumeze nte twari abana batatana ariko imana igenda idukuza mu cyerekezo idukujije muri urwo rwego rero twakoze indirimbo eshanu mu bushobozi bwacu kandi tutegura no gukora n'izindi imana ibidufashije twabashimiraga rero ko mwitabiriye kuzumva kandi ni ukuri tubasaba inkunga y'amasengesho kugira ngo muzadufashe ibingibi twiga turi dusa n'ababyiga imana izadushoboze kugira ngo urwego rukomeye kandi ni ukuri imana yarabitubwiye nubwo satana abirwara ariko imana yarabitubwiye kuzumva kenshi dukunda kubaho izabikomeze nuko tuzi ko ibi bintu nta gahunda tuzagarukira imana izabikomeze dusoza rero nsoza nshimiye ubuyobozi bw'itorero ko badufashije bakadufasha mu buryo bwose dushoboye imana ntibahe umugisha abaririmbyi nyoboye ndabashimiye batanze cyane bikabije mbega mu buryo bukomeye cyane imana nishimiye ko yabashoboje kandi nabo ndabashimiye mumfashe imana amashyi menshi twishimiye bahe kazazanye kamwe twakaririmbo kamwe mwihangane rero turabona gusengera gutandukana bahite bagenda aho mu nyarutse Thank you.
sana tumekuja na kandi kwemele kuzalana na Amen. Aba hagiye gutangira ibindi bikorwa. Iyi komite rero imaze
Kandi bagiye batanga imbaraga zabo, ibitekerezo,
ndetse n'ubushobozi bari bafite gukomeza kubashyigikira n'abatari aha ngaha batabonye uburyo baza kumva impamvu zinyuranye mana yacu uzajye ubatera umwete ukore imitima yabo kandi umurava babikorana n'ibyo nabyo bazabiherwa ingororano abatanze imbaraga bagategura amafunguro abatanze igihe abaraye amajoro abakoze uko bashoboye kose kugira ngo uyu munsi ube umunsi mwiza abacuranzi bemeye kwitanga bagatanga igihe bagatanga imbaraga abantu bose bagize uruhare muri iki gikorwa mana yacu baramukunda.